Reka nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza nshuti bakunzi b'umuryango TV. Mwese mudukurikira mwarakoze subscribe, namwe mudukurikira mu bundi buryo mutarakoze subscribe, nakuga kwa ikora undi ukagikomeza kugenda ukurikira ibiganiro bitandukanye tugenda ducisha wano umunsi ku wundi. Ni byinshi byavuzwe ku muryango wa Mirimo Gaspari, ni byinshi mutamenye, ni byinshi mwamenye ariko ntimubitindeho, ni byinshi mugomba gusobanukirwa, ni byinshi mugomba kumenya. Bityo rero nk'umuryango TV twegeranyije ibintu byinshi bigiye bitandukanye kuva byibuze yakwitaba Imana mu mwaka w'2016, ariko mbere yaho mu mwaka w'2004 uyu Mirimo Gaspari akaba yari igeze gutsinda umujyi wa Kigali, ubwo bashakaga gusenya etage ye yari iherereye hariya hagati y'umurenge wa Gatsata ndetse n'umurenge wa Nyarugenge, ubwo bashakaga kuyisenya bitewe n'uko ngo yari iri mu gishanga. Icyo gihe yaje gutsinda umujyi wa Kigali ndetse bigera no kwanya kubaha Perezida wa Repubulika, ubwo yasubizaga ko etaje yubatswe bareba ndetse kuzura bareba, bityo itagomba gusenywa, ndetse biciye mu rukiko rw'ikirenga Mirimo Gaspari aza gutsinda umujyi wa Kigali mu mwaka w'2020. Byibuze mu kwezi kwa kabiri iyi etaje yaje gusenywa. Uyu mwaka mu mwaka w'2021 barashaka no gusenya station cyangwa se station ya essence ya Mirimo Gaspari uhagarariwe n'umugore we Gahongayire Winifred, igomba nayo gusenywa bitewe nuko iri mu gishanga. Bityo rero bikaba iri no muri gahunda ya y'umujyi wa Kigali ko station zose ziri munsi y'umuhanda zigomba kuba zahakurwa. Ubu ngubu ikiriho nuko umurambo we wa Mirimo Gaspari wataburuwe kugira ngo apimwe ADN, kugira ngo abana bivugwa ko arabe yabyaye ku ruhande nabo babe bahagira uburenganzira ku mitungo y'uyu Mirimo Gaspari. Ni byinshi byavuzwe ariko se bimeze bite? Ibyo byose nanjye ndahari kugira ngo mbikuramburire umenye muri make ese ibya Mirimo Gaspari, dore ko ari inkuru imaze iminsi ivugwa cyane iri mu mitwe ya benshi. Mu mwaka w'2006 mumbabarire nibwo uyu Mirimo Gaspari yitabye Imana aguye mu gihugu cya Kenya. Ni umwe mu nshuti ze za hafi za Mirimo. Mu mwaka w'2016 yatangarije ikinyamakuru igihe ko bemeje ko uyu mucuruzi wari ufite amazu y'ubucuruzi i Nyabugogo yapfiriye mu bitaro i Nairobi muri Kenya ko hari ku wa gatatu Gicurasi mu mwaka w'2016. Mirimo Gaspari w'imyaka 60 y'amavuko niyo yapfuye afite, yari amaze iminsi itari mike yibera mu gihugu cya Kenya, akaba yaramenyekanye cyane kubera ikibazo yagiranye n'umujyi wa Kigali mu mwaka w'2004, ubwo inzu ye y'ubucuruzi yari iherereye i Nyabugogo hafi ikiraro gitandukanye umurenge wa Kimisagara ndetse n'uwa Gatsata. Sorry, mumbabarire, haruguru navuze uwa Nyarugenge, mumbabarire, ni umurenge wa Kimisagara ntabwo ari uwa Nyarugenge, n'uwa Gatsata yari igiye gusenywa kuko yubatse mu gishanga. Icyo kibazo cyaje no kugera kuri Perezida Kagame, hafatwa umwanzuro ko inzu idasenywa kuko yari yarubatswe, ubuyobozi burebera ikagera aho yuzura ntawe umuhagaritse. Icyo gihe yitaba Imana habayeho ikindi kintu kidasanzwe. Umugore we wari gwara uyu Gahongayire yanze yuko umugabo we ashyingurwa ku munsi wari wateguwe wo guherekeza uyu nyakwigendera. Birangije uyu mugore abantu bose baje gutabara nyakwigendera, igihe cyo gushyingura kigeze ahita abihagarika avuga yuko atiteguye. Uti byagenze bite rero? Uyu mugore w'umunyemari Gaspari Mirimo wapfuye tariki wagombaga gushyingurwa tariki ya 15 Gicurasi umwaka w'2016, aho inshuti n'abavandimwe ndetse n'abandi bari baziranye na nyakwigendera bari bakoranye bitegura gushyingura Mirimo, waherukaga kwitaba Imana azize uburwayi, ariko batungurwa no kumva ko badahita bashyingura kuko ngo umugore we atari yabyiteguye. Urumva, umwe mu bari bitabiriye uwo muhango icyo gihe yatangaje iki kinyamakuru ko harimo ibibazo bitandukanye birimo imiti
mitungo bagiye baregana kuva kera baza gutandukana abana basigarana na nyina. Ati uyu munsi rero twaje gushyingura, avuga ko atarabyitegura ko bamushyingura, biza kuba ngombwa ko umurambo usubizwa mu buruhukiro ku Kacyiru, umuryango ukabanza gukora inama yemeza umunsi bahurizaho wo gushyinguranya kwigendera Mirimo Gaspari. Aho ngaho twa turi mu mwaka w'2016. Uwo mugore wasizwe na nyakwigendera ngo byose yabyanze atari mu rugo rwaruhukirijwemo Mirimo ubwo hitegurwaga kujya kumushyingura, kuko yabaga mu rundi rugo rwari ruri cyase ruri mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali. Undi mugabo wo mu kigero cy'imyaka 40 waje gushyingura aturutse mu ntara y'Iburasirazuba yavuze ko ari ubwa mbere yarabonye ibintu nk'ibyo ngibyo. Amakuru iki kinyamakuru cyari gifite icyo gihe nuko mu rugo rwa nyakwigendera abagize umuryango we bari mu myiteguro ngo yo gukora inama igomba gufata umwanzuro kugira ngo hemezwe igihe cyanyacyo cyo kuba baherekeza uyu nyakwigendera. Aho ni mu mwaka w'2016. Reka twihute rero tuze mu mwaka w'2020. Mu mwaka w'2020 hafashwe icyemezo cyo kuba hasenywa inzu ya nyakwigendera Mirimo Gaspari na kubwira iri hagati y'umurenge wa Gatsata ndetse n'umurenge wa Kimisagara, bitewe n'uko ngo hagombaga kuvugururwa umugezi wa Mazi, umugezi uzwi cyane hano mu mujyi wa Kigali kuteza imyuzure hariya mu gace ka Nyabugogo. Icyo gihe bisenywa nabwo havuzwe ibintu byinshi bitandukanye kuri iki cyemezo ndetse abantu ntibabivugaho rumwe. Aho mu rubanza rwa Gahongayire yarahagarariye mu nyakwigendera Mirimo Gaspari ku isenywa iki kibazo, ngiye kukibabwira kuva A A Z ku bijyanye n'iyi nzu, mbasomereye imanza zagiye ziba, amanimero yazo zaciwe gute, byagenze gute. Yarahagarariyemo Mirimo Gaspari ku isenywa ry'inyubako yari iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Kimisagara akagari ka Nyabugogo umujyi wa Kigali wari wavuze ko iyo nyubako igomba gusenywa kuko iri mu gishanga, nk'uko biri muri gahunda y'umujyi ko abaturage batuye mu gishanga n'ahandi hashobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga bagomba kwimuka. Ariko iyo gahunda siko abahagarariye Mirimo babibonaga, kuko bavugaga ko itagomba gusenywa itari mu gishanga, ariko bigaragara ko iyi nyubako yegereye ruhurura y'amazi mu mujyi wa Kigali ndetse iyi mazi icyo gihe ukaba warashakaga kuyubaka. Nkwibutse ko ubu ngubu iyi mazi igeze ku kigero cya 50% iri kuzura. Ngira ngo reka umujyi wa Kigali usubiza ku bigendanye n'isenywa ry'uyu mujyi ndetse n'abantu batuye mu bishanga aho bagiye bahimurwa bagahabwa n'amafaranga nk'ibihumbi 60 hagati y'ibihumbi 30 na 90 kugira ngo babone aho baba bacumbitse. Umujyi wa Kigali wavugaga ko ruhurura yamazi yagiye iteza ibibazo by'imyuzure, uko imvura nyinshi iguye mu gice cya Nyabugogo yangije ibikorwa remezo nk'imihanda, ibiraro n'amazu yiganjemo ay'abacuruzi, ihungabanya ubucuruzi, itwara ubuzima bw'abantu n'ibinyabiziga bikoresha imihanda ihegereye. Isomwa ry'icyemezo cyo gusenya inyubako ya nyakwigendera Mirimo Gaspari ku isenywa ry'inyubako iherereye mu mujyi wa Kigali akarere ka Nyarugenge umurenge wa Kimisagara akagari ka Kimisagara umudugudu wa Nyabugogo, ashingiye ku ngingo y'178 ya gatanu y'itegeko nomero 22 akarongo kabera mu mwaka w'2018 ryo kuwa 29 z'ukwa kane umwaka w'2018 yasobanuwe mu ngingo yabanje. Agaragaza ko inyubako zisenywe byaba binyuranyije n'amategeko kuko urukiko rw'ikirenga rwamaze kwemeza ko atagomba gusenyerwa. Urukiko rusanga mu gihe hakiri uru rubanza RAD 001-04-HC-KIG rwaciwe n'urukiko rukuru kuwa 29/12 umwaka w'2024 rukajuririrwa mu rukiko rw'ikirenga RAD A-001-05-CS rugasobanurwa mu rubanza RAS
Erise, akarugo kaberamye Intel, akarugo kaberamye AD, akarugo kaberamye 000 rimwe, akarugo kaberamye 05, akarugo kaberamye CS, haburanwa kugukuraho icyemezo cy'umuyobozi w'umujyi wa Kigali cyahagarikaga ibikorwa by'ubucuruzi bya Mirimo Gaspard ndetse no gusenyerwa inyubako ye ngo kuko yari mu gishanga, hakemezwa ko icyo cyemezo gikuweho inyubako ya Mirimo Gaspard itagomba gusenywa kandi zikaba zarabaye itegeko. Umujyi wa Kigali utabirengaho ngo wongere ufate icyemezo cyo gusenya iyo nyubako witwaje impamvu y'igishanga, bityo ikirego cya Gahongayire Winifred kikaba gifite ishingiro. Icyemezo cy'urukiko ikubiye mu rubanza RAD 00075/2020 TG akarongo kaberamye NYGE urupapuro rwa kane, hagaragara ko nimero ya mbere rwemeje ko ikirego Gahongayire Winifred gifite ishingiro. Nimero ya kabiri rutegetse ko ishyirwa mu bikorwa ry'icyemezo cy'umuyobozi w'umujyi wa Kigali mu ibaruwa yo kuwa 18 kwa gatatu mwaka 2020 ifite ref nomero 4740/0/01/13/2020. Cyo gusenya inzu ya nyakwigendera Mirimo Gaspard iri mu kibanza UPI 1/01/04/04/352 giherereye mu mudugudu wa Nyabugogo akagari ka Kimisagara rihagarara. Nimero ya gatatu yavugaga ko ruvuze ko ingwate y'amagarama Gahongayire Winifred yatanze arega ahezwa mu isanduku ya leta kuko ahwanye n'ibyakozwe muri uru rubanza. Umugore wa nyakwigendera Mirimo Gaspard yavugaga ko nyuma y'iki cyemezo cy'urukiko kibuza umujyi wa Kigali gusenya iyi nyubako ariko ukarenga zigasenywa ngo nakarengane bakorewe kuko ngo bagombaga kubahiriza ibyo urukiko rwemeje nk'uko bikubiye mu nyandiko y'urukiko. Umujyi wa Kigali mu gusubiza ibyagiye bivugwa mu buryo butandukanye n'abantu batandukanye cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter wateruye uvuga ko gukura ubuzima bw'abantu mu kaga bitanyuranya n'amategeko kandi ko ruhurura ya mpazi itakuba kwa hari abantu bahafite ibikorwa bihoraho birengerwa n'imyuzure. Umujyi wa Kigali ubinyujije kuri Twitter icyo gihe wavuze uti impamvu z'imyuzure iterwa na ruhurura ya mpazi nuko igice cyayo kiri mu gishanga cya Nyabugogo kitagutse, naho ihurira n'umugezi wa Nyabugogo nta buhaname buhagije buhari ku buryo umugezi wa Nyabugogo uri hejuru y'amazi ya ruhurura, bityo amazi ya mpazi ntagende neza. Icyo gihe inyubako yarasenywe ndetse kugeza ubu ngubu n'uyu mugezi wa mpazi ukaba urimo urubakwa. Aho ngaho ni mu mwaka w'2020. Mu mwaka w'2021 rero utangira umujyi wa Kigali wafashe icyemezo cyo gusenya sitasiyo ya Mirimo, ariko umugore we akabyanga ndetse kaza no kuvuga amagambo akomeye ati ndicara hano nimubanza nimujya kusenya sitasiyo nanjye murabanza munsenyane nayo. Gahongayire Winifred wari madamu wa Mirimo yabwiye itangazamakuru kafite icyemezo cy'urukiko kibuza ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali gusenya inyubako z'umugabo we witabye Imana mu mwaka 2016. Gahongayire yavuze ko adateze kwemera ko sitasiyo icuruza ibikomoka kuri peteroli ye isenywa mu gihe hakiri n'izindi zitarasenywa kandi nazo ziri mu gishanga. Ati icyemezo cy'urukiko kivuga ko iyi sitasiyo igomba kuguma hano kugeza igihe leta izafatira icyemezo cyo gukuraho sitasiyo zose nta kuvangura. Gahongayire yavugaga ko uretse sitasiyo inzu zari iruhande rwayo nazo zitagombaga gusenywa kuko ngo urukiko rw'ikirenga rwemereraga ingurane mu rubanza rwaciwe mu mwaka w'2005 ndetse ibiro bya minisitiri w'intebe nabyo byamwemereye mu mwaka ushize w'2020 ko azahabwa ingurane. Ku rundi ruhande ariko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko ibikorwa biri mu gishanga byose nta ngurane bigomba guhabwa kuko bihari mu buryo butubahirije amategeko. Injeniyeri w'umujyi wa Kigali Emmanuel Asaba Katabarwa yagize ati
itegeko rirasobanutse neza hari ibikorwa biri mu gishanga byemewe n'ibitemewe ibyo bitemewe n'amategeko bikaba bigoranye ko byahabwa ingurane engineer Katabarwa yavuze ko station ya essence ya mirimo nayo igomba kuhava byihuse kuko iri mu gishanga kandi ikaba ngo ibangamiye imyubakire y'ikiraro cyangwa se iteme cyashyizwe muri Nyabugogo kugira ngo gikumire imyuzure engineer Katabarwa yavugaga ko hari gahunda yo kuvanaho station ya essence ziri mu gishanga hamwe n'izishobora guteza ibyago ndetse n'umutekano muke bitewe naho zubatse umufasha wa nyakwigendera mirimo avuga ko yiteguye gukuraho igisenge cya station gitwikiriye umuhanda urimo kubakwa ndetse no gukora inzira zijyayo ariko umujyi wa Kigali ukavuga ko iyo stasiyo yegereye umuhanda ku buryo bukabije ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buvuga ko imirimo yo kubaka ikiraro n'umuhanda inyabugogo kuri ruhurura y'amazi mu rwego rwo gukumira imyuzure izatwara amafaranga y'u Rwanda angana na miliyari zigera kuri 7 izose ikiriho umurambo wa nyakwigendera kugeza ubu ngubu ku itariki ya 15 Mutarama warataburuwe kugira ngo hapimwe ADN cyangwa se DNA barebe ko hari abantu barekaramye bavuga ko ari abana ba nyakwigendera Mirimo Gaspard harimo umwe uba muri Sweden ufite imyaka 30 y'amavuko hakaba n'umwe w'umwana ufite imyaka 8 gusa y'amavuko aba bose rero bakaba barareze mu mwaka 2019 ariko hakabura ibimenyetso bihamye kugeza kuri ubu urukiko rero rukaba rwafashe icyemezo cy'uko hagomba gupimwa ADN kugira ngo harebwe koko ese aba bantu bari bakomoka kuri nyakwigendera Mirimo Gaspard bakaba urukiko nirubona koko bakomoka kuri we bakaba bagira n'uburenganzira ku mitungo y'uyu munyemari Mirimo Gaspard ngayo nguko rero turakomeza kugenda tubakurikiranira rya bibigezweho turakomeza kugenda tugacukumburira amakuru agiye atandukanye dufite ikiganiro cy'ubusesenguzi bwimbitse kitwa akarayifumbwe utagikurikiye ubuhombye utaza akarayifumbwe nyine ntamenya nahisegeze so guys ngayo nguko rero kora subscribe ku Muryango TV nta mpamvu nimwe ufite yo kudakora subscribe noneho njyewe reka mbifuriza akazi keza mbifuriza imirimo myiza ndakomeza kugenda mbapudatinga mu bivugwa hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda.